Ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo Rwanda n'umwanya makuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye na makuru agiye kwibanda by'umwihariko ku gikorwa cy'amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite. Tunabamenyesha ko iby'ibanze byavuye muri aya matora biza gutangazwa ku isaha ya saa yine z'ijoro hano I Kigali. Aya makuru mugiye kwezwa nanjye Leonce Kanzayire mfatanyije na Fidel Irizaba Imbuto. Abakandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika bose uko ari batatu batoreye mu duce tunyuranye mu mujyi wa Kigali aho bitabiriye amatora y'umukuru w'igihugu n'abadepite. Mugenzi wacu Jean-Claude Mutuyezu yakurikiranye iki gikorwa aratubwira uko cyagenze. Mu gikorwa cy'amatora ya Perezida wa Repubulika akomatanije n'ay'abadepite yabaye kuri uyu wa mbere, umukandida wa Perezida watanzwe na FPR Inkotanyi yatoreye kuri site ya Kagugu mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Yaje gutora ari kumwe na madamu we Jeannette Kagame hari ku isaha ya saa sita n'iminota 55. Bakihagera babanje kujya ku murongo basuhuza abo bahasanze, nyuma binjira ahagenewe ibikorwa by'amatora. Nyuma yo gutanga ibyangombwa no kureba ko bari kuri lise y'itora, batoye umukuru w'igihugu n'abadepite. Bamaze gutora, nyakubahwa Paul Kagame yasezeye ku bari baje gutorera kuri iyo site ya Kagugu. Abaturage batoreye kuri iyi site ya Kagugu harimo n'abatoye bwa mbere bavuga ko batewe ishema no kwitorera umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite, bikaba bishimangira demokarasi abanyarwanda bifuza. Umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu watanzwe n'ishyaka Green Party nawe yatoreye mu karere ka Gasabo. Saa yine za mu gitondo nibwo uyu mukandida Frank Habineza wari kumwe na madamu we bageze kuri site y'itora ya GS Kimironko ya kabiri iri mu kagari ka Bibare umurenge wa Kimironko akarere ka Gasabo. Nyuma yo gutora, umukandida Frank Habineza yashimye intambwe u Rwanda rumaze gutera muri demokarasi, avuga ko afite icyizere cyo gutsinda amatora kandi aniteguye kwakira neza ibizayavamo. Mu by'ukuri aya matora yacu ndetse no kwiyamamaza twakoze ni byagaragaje ko Rwanda rwacu maze gutera intambwe ikomeye cyane muri demokarasi. Twazengutse igihugu cyose, abaturage baratwishimiye aho twagiye hose, baratubyiniye, baduhaye n'impano hirya no hino mu gihugu, kandi baranatubwiraga ko bazadutora. Mu by'ukuri ubona ko bitandukanye na 2017, igihugu cyacu kimaze gutera imbere kandi iyi ntambwe tumaze kugeraho rwose tuzayikomeze nte kuzasubira inyuma, kuko birashimishije cyane. Ariko mu by'ukuri n'ikindi kintu umuntu yavuga nuko na komisiyo y'igihugu y'amatora yabiteguye neza, ubona ko ibintu byateguwe neza kuva tutangaza kandidatire tuyamamaza. Cyizere cyagifite twasoje mfite icyizere cyo gutsinda ya perezida kuri 55%, ndetse ishyaka ryacu naryo rizatsinda y'abadepite, riri gutsinda y'abadepite niba tubone 20, abadepite 20. Saa yine za mu gitondo kandi umukandida wigenga ku mwanya wa perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe yatoreye kuri site y'itora ya Kampala Kigali mu kagari ka Biryogo akarere ka Nyarugenge. Nyuma yo gutora, umukandida Mpayimana yashimangiye ko yishimira uburyo igikorwa cy'amatora cyateguwe kuva mu bikorwa byo kwiyamamaza kugera ku matora nyirizina. Agaragaza kandi icyizere afite cyo gutsinda amatora y'uyu mwaka. Itandukaniro rya mbere ni uko bahuje Perezida wa Repubulika n'abadepite. Irindi itandukaniro rya kabiri, hari ibintu byinshi batworohereje mu buryo amadosiye yakorwaga. Ubu nta bintu by'amabaruwa yo kohereza mu turere hirya no hino bagiye badusaba byaratuvunaga cyane. Hari n'ikoranabuhanga ryinshi ryahawe agaciro, kohereza ibaruwa muri imeri byahawe agaciro. Mbese navuga ko rwose ibintu bimeze neza. Guhera tariki 22 Kamena kugeza ku ya 13 Nyakanga 2024, aba bakandida uko ari batatu bazengurutse igihugu cyose biyamamaza. Biteganyijwe ko uyu mugoroba aribwo hatangazwa icyerekezo cy'ibyavuye mu matora. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali.
abahagarariye imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda bemeza ko amahitamo y'abaturage mu kwitorera abayobozi bishimangira inzira ya demokarasi. Ubwo aba bayobozi bifatanyaga n'abaturage hirya no hino mu bikorwa by'amatora batangaje ko bashimishijwe n'ubwitabire bw'abaturage. Karikste Kaberuka arakomeza. Kimwe nk'abandi baturage abahagarariye imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda bitabiriye ibikorwa by'amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite byabereye mu bice bitandukanye. Perezida w'ishyaka PS imbere kuri Honorable Mukabuna ni Christine, nubwo yibuze kuri lisite y'itora kuri site ya Gatenga mu karere ka Kicukiro ntibyamubujije amahirwe yo kwihitiramo abo yumva bateza imbere igihugu. Ninjiye mbona abashinzwe kwakira abantu babayobora baranyobora, baranshaka kuri liste, barambura, banshyira ku mugereka. Aho ngaho navuga ko ari nk'ikibazo ngira ngo cya systeme, kuko aha ngaha niho nsanzwe ntorera, ni naho ntuye. Hanyuma baramaze kunshyira ku mugereka, ndakomeza bampa urupapuro rwo gutoreraho perezida, ndagenda ndatora, banyereka n'urundi rwo gutoreraho abadepite, narwo ndatora. Hanyuma ndasohoka ndagenda nta kibazo kibayemo. Icyo nashimye nyine nuko hari uwo mugereka, kugira ngo igihe cyose habaye ikibazo cya systeme umuntu n'ubundi nabwo atore ku mugereka nta kibazo. Ni ibikorwa Honorable Mukabunani hashimangira ko ari inzira nziza ya demokarasi imaze kugerwaho mu Rwanda. Tugenda dutera intambwe biragaragara, kuko n'ibibazo bigenda bibamo nabwo biba ari byinshi, byaba ari mu gihe cyo kwiyamamaza, byaba ari mu gihe cyo gutora. Imbogamizi zigenda zigabanuka uko imyaka igenda ishira. Ni ukuvuga ko tugenda dutera intambwe tugana imbere, ariko tunifuza ko nyine tuzarushaho gutera intambwe igaragara muri demokarasi, umuntu akitorera uwo ashaka, hanyuma abantu bakayoborwa bishimye. Naho perezida wa PSD ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage Dr. Vincent Biruta yifatanyije n'abaturage bo mu karere ka Gasabo maze atorana nabo kuri site ya Kigali Christian School. Dr. Biruta yemeza ko uguhatana kwa buri mukandida mu byiciro bitandukanye bigaragaza igipimo cy'ubudasa u Rwanda rumaze kugeraho. Ibi abivuga kandi yifitiye icyizere cy'intsinzi muri aya matora, haba ku mwanya w'umukuru w'igihugu no ku bakandida depite iri shyaka ryatanze. Twamamaje abakandida ari umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu n'uburyo abaturage babyitabiriye ndetse n'ubuhamya bwagiye butangwa hirya no hino. Dufite kandi ibikorwa twakoze bijyanye no kwamamaza urutonde rw'abakandida b'ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage mu turere twose tw'igihugu, kandi nabyo byaritabiriwe ku rwego rushimishije, hanyuma buri wese agatora uko yumva umutimanama w'umubwira ashingiye ku byo kwamamaza byagaragaje. Ni nako kandi perezida w'ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDU Sheikh Musa Fazil Harerimana nawe yifatanyaga n'abaturage mu karere ka Gasabo kuri site ya Apapel. Sheikh Musa Fazil ashimangira ko aya matora agaragaza ubudasa muri demokarasi nk'uko itegeko nshinga ribiteganya. Ubundi demokarasi y'u Rwanda ishingira kuri rya jambo rivuga ngo umuturage ku isonga. Umuturage ku isonga bivuga iki? Bivuga ya ngingo ya kane y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Bivuga ngo demokarasi mu Rwanda ni Repubulika mu Rwanda bivuga ubutegetsi bw'abanyarwanda butangwa n'abanyarwanda bukorera abanyarwanda. Rero bivuze ngo umuturage ku isonga ni umuturage ku isonga mu gutanga ubutegetsi, mu gukorana n'ubutegetsi no mu kugira imbuto z'ubutegetsi zikamugeraho, wa musaruro ukamugeraho. Ubwo rero ubirebye ngingo ya kane y'itegeko nshinga ryacu isobanura Repubulika icyaricyo, ukabihuza n'umuturage ku isonga. Urahe tubibonamo kuko ubu ngubu ni umuturage uri gutanga ubutegetsi muri aya matora, ni nawe bugomba gukorera n'umusaruro niho ugomba kugaragarira. Perezida w'ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PL Honorable Donatine Mukabarisa yatoreye kuri site yari herereye ku kigo cya tekinike cya Gacuriro mu murenge wa Kinyinya. Kugeza ubu imitwe ya politiki 8 yahisemo kwifatanya maze ikigikira umukandida Paul Kagame ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali. Tuvi Kigali twerekeza no mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rubavu. Turi kumwe na Fred Ruterana. Fred wiriwe neza? Ndakumva neza Kanzayire mwiriwe. Fred, duhe ishusho yuko uyu munsi w'amatora wagenze aho ngaho mu karere ka Rubavu, ngira ngo ubu nabo ibikorwa byo kubara amajwi byageze ku musozo.
Yego ni mu karere ka Rubavu ndetse na Karutsiro kuko hose nahageze kuva amasaha ya mu gitondo kuko byansabye kuzinduka kuva saa 10 n'igice za mu gitondo navuga ko kuva muri urwo rukerera mu nzira zose naganagamo cyane cyane unyuze muri nzira bakunda kwitanga no muhanda w'umutekano unyuze mu bice bya Cyanzarwe Busasamana Bugeshi Mudende Kanzenze umanukana none mu mujyi wa Rubavu werekeza Rutsiro ni bice muri ayo saha twageraga duhura n'abaturage berekeza ku biro by'itora byaho bari butorere batubwira ko ntacyo bikanga nubwo hari mu gicuku cyane kuko bashakaga gutora hakirikare bakajya mu mirimo yabo murabizi ni bice bikorerwamo ubuhinzi icyari kiro rero bashakaga ko batora hakirikare bagasubira mu mirimo yabo isanzwe kuko bari gutegura imirima yabo kugeza nko mu masaha ya saa 5 saa 6 wasangaga nibura 90 hejuru by'abaturage kuri buri site batoreragaho bose bari basoje byageze ku isaha ya saa 9 ubona bose barangije gutora yaba bo twanasanze ari nkaho twasanga nk'abantu barangije gutora nko masasa aba cyane cyane nko mu mirenge ya Rusebe ya Namanihira na Murunda ni mu bice byegereye ishyamba rya Gishwati na Mukura muri za Rutsiro hirya mu cyaro mu misozi ubona bose barangije gutora bazindutse hakiri kare kugira ngo bakore icyo igihugu cyangwa se icyo inshingano zabo ku gihugu bagomba gukora. Numva uratubwiye ko bazindutse batora noneho kubarura amajwi ibyo byagenze bite byageze ku musozo naho ngaho i Rubavu. Ikoranabuhanga ndabona rishobora kuba ridutengushye ariko ni Fred Rutana watubwiraga uko igikorwa cy'amatora cyagenze mu turere twa Rubavu na Rutsiro. Reka tugaruke nano mu mujyi wa Kigali aho bamwe mu baturage b'umujyi wa Kigali bashimangira ko amatora ari uburyo bwuzuye bwo guhitamo no kugena ahazaza h'igihugu ibyo bahuza n'ubwisanzure muri demokarasi nk'uko bigenwa n'itegeko nshinga ry'u Rwanda. Adams Kwizera arakomeza. Tariki 15 Nyakanga ni itariki isa nk'iyari yatindiye benshi mu Banyakigali cyane ko benshi muri bo bari bazindikiye ku biro by'itora guhera saa 11 z'igitondo. Muri miliyoni 9 zari ziteganyijwe gutora harimo n'urubyiruko. Kuri bo bagaragaza imba mutima zabo ndetse bakishimira ko kuri ubu babaye abahamya bo guhita mu Rwanda bifuza. Gutora ni byiza cyane, ngiye ndabikunda ko gushyigikira umukandida udushyigikira natwe mu mibereho ya buri munsi. Urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu, twebwe iyo twagize imbaraga bituma n'igihugu gitera imbere. Umuyobozi natoye ibyo nitoje kajagezaho kuko azaza mu iterambere ry'igihugu bidufashe natwe urubyiruko gutera indi ntambwe tuvana hamwe tugera ahandi. Ndanezerewe cyane ya cyane ariko gutora umukandida wishimiye nta mvururu nta muntu guhagaze hejuru ariko ndanezerewe. I'm so excited. Ibi si ibishimangirwa gusa n'urubyiruko kuko wasangaga n'abakuze bagaragaza amarangamutima yabo mu kuba bagiye kugena ahazaza h'igihugu ibyo bashimangira nk'ubudasa bw'u Rwanda. Ibindi bihugu bikunze kugira imirwano imvururu mu gutora ariko twebwe nk'abanyarwanda kuko tuzi agaciro igihugu cyacu gikene mu kwihitiramo umukandida udukwiriye tuzi aho tuvuye tuzi naho tuganisha. Niyo mpamvu mwabonye abanyarwanda bose babukereye kugira ngo baze bitorere umukandida ubakwiriye ubateza imbere. Kuba ngira uruhare rwo gushyira abayobozi bagomba kungeza mu nzozi zanjye, icyo ni ishimwe rya mbere. Kandi nanone kuba umuntu yihitiramo abantu bagomba mbeze kuyobora igihugu akagenda ugakurikiza demokarasi, nta kuvuga ngo ni umuyobozi washyizweho wagiye kubwa igitugu. Ni amatora yari abaye ku nshuro ya mbere akomatanyije ndetse bamwe bakaba bishimiye ubu buryo. Ni ubwa mbere ntoye nkatora perezida n'abadepite icyarimwe. Nabonye ari ibintu byiza cyane gutorera hamwe utavuga ngo uzagenda utore ngo ejo ugaruke. Ni ibintu byiza cyane bishimishije kandi birihuta. Urabona ko abantu bari gutora bihuta bajya gusubira mu mirimo yabo nk'abantu bikorera. Ni byiza cyane. Nta kintu cyancanze ubundi ahubwo ibi ngibi ni byiza ku muntu kuko bino bisavinga igihe bituma muri cya gihe habagamo kuza rimwe tukazaza gutora abadepite ubundi tukazaza gutora abaperezida ariko iyo uje ukabikora rimwe. Imibare yatanzwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora igaragaza ko abasaga miliyoni 1,172,000 n'abantu 229 ari bo bari kuri lisite nakuko y'abaturage bazatora mu mujyi wa Kigali. Aba basaga 1,400,000 ari urubyiruko. Adams Kwizera,
Televiziyo Rwanda i Kigali. Aya matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite akaba yaranzwe n'udushya dutandukanye, hari nk'ahagaragaye udushya dufitanye isano n'umuco nyarwanda ndetse n'igipimo cy'imyumvire y'abaturage ku ruhare rwabo mu matora. Ibindi reka tubibaze Jean Paul Maniraho. Kuri site zimwe na zimwe mu mujyi wa Kigali no mu zindi ntara, amatora yarafite ishusho y'ubukwe, bikagaragazwa n'uburyo abazagutora n'abakorera bushake ba komisiyo y'igihugu y'amatora bari bambaye, banibishije ibyumba by'itora no hanze yabyo, uburyo abantu bakirwaga kugeza naho hari aho abazindutse cyane bahawe ifunguro rya mu gitondo mu gihe bari bagitegereje ku isaha saa moya igera ngo ibiro by'itora bifungure. Baribonaga ko twazindutse cyane twitabiriye, baravuga bati aba bantu hari bafite akabeho ni munsi y'ibirunga, baduha icyayi, baduha icyo gufatisha, murabibona n'abanyarwanda bose twabyishimiye cyane kuri iyi site. Iyo umuntu ategura ubukwe aritegura neza, akakaraba, akaberwa, akambara akaberwa, niyo mpamvu twese twashananitse tuza kwitorera ubuyobozi butubereye. Twabise mu gitondo saa 11 tugiye ku site y'itora ya Giheke, twije amatora neza, twishimye tunezerewe, maze igihe mbyitegura kuko ubukwe bwacu tumaze kwitegura uyu munsi wo kwafiseho umusozo. Hari n'abandi baturage bakunze u Rwanda baturutse mu bindi bihugu ndetse bahabwa ubwenegihugu bw'u Rwanda, bishimiye gutora ku nshuro yabo ya mbere. Nageze hano muri 1995 mbona ko u Rwanda rugenda rutera imbere, yanjye nsabye ubwenegihugu ndabuhabwa. Nishimiye kuba umwe muri mwe no kuba uyu munsi nakoresheje uburenganzira bwanjye bwo gutora. Nanejejwe kandi n'uburyo amatora yateguwe neza ku buryo buhebuje. Ni amatora yitabiriwe n'abaturage mu byiciro bitandukanye birimo n'abasaza n'abakecuru, hari n'abagore bakuriwe bavuye gutora bahita babyara. Mbega kavutse nko mu izina ry'umukandida niko navuga, ntago nari narariteguye ko nzamwitaba amahoro, ariko yavutse ku tariki nziza, itariki ntatekerezaga, ndavuga n'irizina uw'amahoro cyazatuma n'igihugu cyanjye kuko mba nari cy'amahoro cyazabica umunezero. Abayobozi nitoreye ibyo bazangeza kuri byinshi igihe nkiri guhumeka nk'ibiki, ese navuga iki nkareka iki? None se muri makeya ubu aho mba si abayobozi bahampaye aho najye kumusa. N'ubwa mbere abanyarwanda bitabiriye amatora akomatanije y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite, abatuye bakaba bagiye kuzayobora muri manda y'imyaka itanu. Jean Paul Maniraho, i Kigali. Reka twongere tubamenyeshe ko ibyibanze byavuye muri amatora bitangazwa ku isaha ya saa yine zuzuye hano i Kigali. Tukireba uko amatora yagenze hirya no hino mu gihugu, reka tujye no mu ntara y'amajyepfo. Abaturage bo mu majyepfo bavuga ko kwitabira amatora ari inyungu zabo zo kwitorera abayobozi, bakaba banavuga ko nyuma yo kubatora bafite inshingano yo kuzabafasha gushyira mu bikorwa gahunda z'iterambere bagiye babagezaho. Ibindi kuri inkuru turabigezwaho na Akimana Latifa. Mu majyepfo ibyiciro binyuranye by'abaturage, abakuru, abasore n'inkumi, by'umwihariko urubyiruko harimo n'urwiga mu bigo binyuranye by'amashuri mu ntara y'amajyepfo, bitabiriye igikorwa cy'amatora, aho bagaragaza ko kwitabira amatora hari inyungu zabo bikaba igihombo kubatubahiriza inshingano. Numvise meze neza muri jyewe kuko hari demokarasi, kwitorera uzatuyobora. Natoye n'abampombyi ahubwo nibanabyankunda nkatura nk'icumi mbega abantu makuru tukishimiye ubuyobozi twabwishimiye cyane. Twarya tukaryama nawe tuvuzaho induru, aduha amafaranga buri kwezi, tudakora ntacyo dukora, buri kwezi turafata amafaranga. Icyo niyumvamo mba numva ari ibintu byiza cyane bishimishije, kuko uyu munsi twawutegereje kenshi, tukaba tumaze igihe tuwiteguye, kuko cyane cyane nko kuri jyewe ni ibintu bishimishije cyane, kuko gutora nk'aya matora yabaye meza kubera ko twakuriye hamwe yose, itora rya Perezida wa Repubulika n'itora ry'abadepite, byabaye ari ibintu byiza kandi ubona abantu bishimiye. Harimo rwose n'abantu bamwe bari bagize imwe ngiye bavuga ati se abadepite bacu ko tutababona, ariko mwabatari barashoboye kujya bajya mu manama ngo basobanurirwe, ariko bagiye basobanurirwa ko abadepite atari bo bagaragara amazina yabo, ahubwo ari imitwe ya politiki, ibirango bya imitwe ya politiki bagenda bagiye babereka bagiye batoraho bitewe n'uko umuntu mutima we wabategeka. Ni igihombo kuko hari n'abantu benshi bagiye baza bagasanga kuri lisite y'itora ntibariho kubera impamvu runaka zitandukanye,
hari nk'abantu bari barakatiwe ariko bakaza bazi ko bari gutore ariko bagera bagasaba bagasobanurirwa ko batemerewe gutora batashye bababaye rero n'agahinda ntawe byabishimishije nk'umwene gihugu kutitorera abayobozi nyuma yo gutora perezida wa Repubulika ndetse n'abadepite hari abaturage bo mu majyepfo batangaje ko bidahagije ko ahubwo nabo ubwabo bafite inshingano yo gufasha aba bayobozi batoye gushyira mu bikorwa imigabo n'imigambi baba barabagejejeho hari inshingano nk'umuyobozi hari ibyo agomba kubahiriza nayo nanjye nk'umuturage hari ibyo ngomba kubahiriza hari inshingano zanjye rero mu kwesa imihigo rero nkora ibyo bindeba ibiri mu nshingano zanjye n'umuyobozi agakora ibiri mu nshingano ze kugira ngo twese duhurize hamwe uruhare no gushishikariza nkaba hafi ngafatikanya n'abandi badamu bagenzi banjye kugira ngo wa muyobozi twatoye nawe imbaraga zikomeze zibe nyinshi kandi tumuri inyuma dukora inshingano zigendanye n'igihe inshingano ni ugushyira muri gahunda mu bikorwa gahunda za leta ubwitabire bwinshi ku gihe mu ntara y'amajyepfo kimwe n'ahandi amatora yatangiye saa moya ariko kandi iyi saha yasanze hari benshi bari batonze imirongo bahazindukiye bategereje ku isaha igera mu mbogamizi zagiye zigaragara harimo abifuzaga gutorera aho basigaye baba kandi batariyimuye ku bw'amahirwe komisiyo yaje gusohora itangazo maze aba baturage bariruhutsa ko bemerewe gutora Akimana Latifa mu ntara y'amajyepfo n'amakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira aho turi kugenda tureba hirya no hino mu gihugu uko igikorwa cy'amatora ya perezida wa repubulika n'abadepite cyagenze tunababwira ko mu kanya ku isaha ya saa yine komisiyo y'igihugu y'amatora itangaza iby'ibanze byavuye mu matora ya perezida wa repubulika reka twerekeze no mu ntara y'iburengerazuba naho turebe uko aya matora yagenze turabigezwaho na mugenzi wacu Francine Umutesi ntabwo abaturage bo mu turere twa Nyamasheke Rubavu Rusizi na Rutsiro bakanzwe n'igicuku kuko hagana saa 11 z'igitondo cyo kuri uyu wa mbere bamwe muri bo bari mu nzira bajya gutora impamvu ya nzindiye rwose bisa n'ubukwe ubundi mu Rwanda cyangwa se iwacu iyo dufite ubukwe turitegura nta kuryama ikindi turi Nyamasheke Nyamasheke gukora ni kare niyo ntego yacu ibintu byose tubikora ku gihe ntabwo nshobora kuryamira nzi neza ko ngiye mu gikorwa nk'iki cy'indashyikirwa cyo kwitorera ingirakamaro izakomeza kunteza imbere kuzinduka ni umurava wo kugira ngo mbu wa mbere mu matora ngo murava ndi kugira ngo nimva mu matora wenda ndere n'akandi kantu nakora ntabwo bavuze ko isaha ari saa moya ariko kubera dufite indi miriho n'imirimo n'imibereho yo kujya gushakisha hanze avuze ndi rero kambagere cyane ko n'ubundi mu bakandida umuntu abashaka gutora umuntu abaratora umukandida washaka n'ubundi uri umukandida udi ku mutima nagenda saa moya nagenda saa sita ni nawe mba ndanatora n'icyo Ikarongi Nyabihu no mu ngororero naho bitabiriye amatora bazindutse ku buryo hari aho imirongo yari yashize mu masaha ya saa mbiri za mu gitondo abaturage bavuga ko bifuza ko abayobozi bihitiyemo bazakomerezaho igihugu kigeze mu iterambere bashyira mu bikorwa gahunda zizihutisha iterambere ryabo kurushaho guteza imbere uburezi umubyeyi mu cyaro akitwabwaho imirire y'abana amazi abayobozi nitoreye ibyo bazangeza kuri byinshi igihe nkiri guhumeka ese navuga iki nkareka iki none se muri makeya ubu ahomba si abayobozi bahampaye aho najye ku musaya amatora mu ntara y'iburengerazuba kandi yanaranzwe n'imitegurire itandukanye ariko inogeye ijisho kuri site z'itora ndetse imyambarire nayo yari nta makemwa aba babyeyi batoreye kuri site ya groupe scolaire giheke mu karere ka Rusizi bari bakenyeye imishanana ndetse banateze urugori baragira bati igihugu cyacu gikwiye gutegerwa urugori amatora yagenze neza kubera ko twabiteguye mu gihe kirekire twari turi kuvuga tutumunsi utize kugera ngo tubigaragarize tugaragarize igihugu cyose ibyishimo byacu wowe umwanzuro wo gutegura urugori wawufashe ryari bimba mu maraso ikintu cyose kinshimishije ngomba kurutega nkarutegera abana nkarutegera igihugu nkarutegera n'Imana Murengerazuba kimwe n'ahandi mu gihugu nyuma ya saa cyenda z'amanywa zo kuri uyu wa mbere amatora kuri site zose yari yarangiye ndetse ibikorwa byo kubarura iby'ibanze byavuye mu matora byahise bitangira
Intara y'Uburengerazuba ifite site z'itora 607 zagombaga gutorerwaho n'abaturage barenga miliyoni 2 bujuje ibisabwa ndetse bemerewe gutora. Francine Mutesi mu ntara y'Uburengerazuba. Kongiye kwa ikaze makuru ya televiziyo y'u Rwanda, reka twerekeza no mu ntara y'Iburasirazuba, aho bamwe mu baturage b'uturere dutandukanye tugize iyo ntara bavuga ko gutora ari ukwihitiramo icyerekezo cy'ejo hazaza habo kibafasha kugera ku iterambere rirambye. Ibindi kuri inkuru turabyezwaho na Ntete Olive. Ku masite atandukanye mu ntara y'Iburasirazuba, abaturage bitabiriye ku bwinshi ndetse mu masaha ya kare ibikorwa byo gutora Perezida wa Repubulika n'abadepite. Hari n'abahageze mu masaha ya saa kumi z'igicuku, nyamara ibikorwa nyirizina byari biteganyijwe gutangira isaha moya za mu gitondo. Mu karere ka Bugesera, ubwitabire bwari hejuru. Abaturage bavuga ko gutora ari uguhitamo icyerekezo cy'ejo hazaza. Mu gihe haburaga igihe kitagera n'uko isaha ngo gutora birangire, kuri site ya Nyagasambu mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana, abaturage bakomeje kuza ari benshi. Ibi ndetse byagaragaye no ku zindi site zitandukanye z'intara y'Iburasirazuba, nko ku biro by'itora bya Groupe Scolaire Nyamata Catholique mu karere ka Bugesera. Bamwe mu baturage baje gutora nyuma bavuga ko bahisemo kuza batinze kuko babanje gukora indi mirimo. Nahagiye nashatse moto nayibuze, ndavuga nti ntabwo iyi moto nubwo nayibuze, mvuye mu Rugarama niruka mpaka ahangaha, nabuze naho ngura n'amazi, ariko ndemera ndicaye zaburaga nk'iminota nk'icumi, ntako nkavuga nti iri jwi ni aho kugira ngo usange bafunze ncikanwe, ahubwo ndanarigura ariko iri jwi ryanjye nditange. Bamwe mu bahagarariye ibiro by'itora mu duce dutandukanye mu ntara y'Iburasirazuba bagaragaza ko imirongo miremire no kudasoreza ku gihe cyagenwe byatewe n'uko abari ku mugereka baje ari benshi. Aracyo abantu ni benshi, abantu ni benshi kubera impamvu zitandukanye. Hari abantu bagiye bagerageza kwiyimura kubera ikoranabuhanga bamwe ntibyakunda, ariko biza kugaragara ko ku marisite y'itora batagaragara, biza kuba ngombwa yuko komisiyo iteganya yuko baza gutorera ku mugereka, biba ngombwa rero yuko batorera ku mugereka. Abatuye mu turere twa Nyagatare na Gatsibo bo bavuze ko ubwinshi bw'abitabira amatora ari ikimenyetso gishimangira ko mu Rwanda hari demokarasi isesuye, kuko no mu gutora batoye mu mucyo no mu bwisanzure. Dutangira kwamamaza mu by'ukuri nta n'ikindi dukeneye, dukeneye ko igihugu cyacu gikomeza kikagira iterambere bwihuse. N'ubundi n'ubu ndacyabisaba umuyobozi uzatorwa cyangwa se nitoreye, nifuza ko yazatwongerera ubumenyi n'ubuhanga bw'ibigo by'amashuri mu Rwanda, nihongere kugira abambuka bajya barenga imipaka ngo barajya hanze gushaka ubumenyi kandi no mu Rwanda rwacu tubufite. Banyakiriye neza cyane, bampa impapuro nihitiramo umukandida nifuza gufatanya nawe kurinda ibyagezweho no kugera kuri byinshi biruseho. Uyu munsi ntoye umukandida wanjye numva ndi ku mutima, nzi n'icyo yankoreye. Uwo andi ku mutima ahubwo Kristo akomeza mu bungabunge, anamwongerera iyindi garade y'indi myaka 60. Mu turere twa Ngoma na Kirehe naho ibikorwa by'amatora byagenze neza muri rusange. Kuri izi site abaturage bashimye uburyo amatora yari ateguye. Mu ntara y'Iburasirazuba, nyuma ya saa cyenda z'amanywa zo kuri uyu wa mbere, hari aho amatora kuri site zitandukanye yari atarasozwa kubera ubwinshi bw'abaje gutora bwari bukigaragara, gusa bakaba bongerewe igihe babasha gutora. Nyuma yo gutora, ibikorwa byo kubarura amajwi byahise bitangira. Iyi ntara y'Iburasirazuba yari ifite site 621 zagombaga gutorerwaho n'abaturage barenga miliyoni 2 bujuje ibisabwa. Ntete Olive, Televiziyo y'u Rwanda. Akanyamuneza kavanze n'amatsiko ni bimwe mu byaranze urubyiruko rwo hirya no hino mu gihugu rwitabiriye amatora ku nshuro ya mbere. Bosco Kwizera arakomeza n'ibindi kuri iyi nkuru. Muri abasore n'inkumi batoye ku nshuro ya mbere barimo abari batarageza imyaka 18 matora yo muri 2017 bagera kuri miliyoni 2 biyongereye kuri lisite y'itora y'abasaga miliyoni 9 bari bategerejwe mu byumba by'itora hirya no hino mu gihugu. N'amatsiko urubyiruko rwo muri Kigali wari rusangiye na Nisubiza Louise wo mu karere ka Nyamagabe batoye umukuru w'igihugu n'abadepite ku nshuro ya mbere. Ni ubwa mbere nje gutora,
kuba ngiye kugira uruhare mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite numva binshimishije numvise bineshema kuza gutora kugira ngo nanjye nyine mbe bandebereho numvaga iki gihe kitazagera kuko numvaga nibaze se aho batorera biba haba hameze gute ese batora gute nyine numvaga mfite amatsiko mbese njye nari mfite amatsiko akomeye cyane nk'uruhare rwanjye mu gutora umukuru w'igihugu of course zanyobora imyaka irenze itanu kumva mfite amashyushyu cyane n'uruhare rwanjye mu gutora umuntu uzatuyobora akenshi na kenshi uzatugeza ku bikorwa by'iterambere gutora ni amahitamo yawe ugahitamo umuyobozi mwiza ubereye igihugu kandi nawe ukubereye kubwaha n'ahazaza hawe murakoze usibye gutora ku nshuro ya mbere hari n'abagize andi mahirwe yo gutorera aho umukandida w'umuryango wa FPR Inkotanyi Paul Kagame yatoreye ndumva ndi so excited cyane kuba ari ubwa mbere ntoya akaba ari naho perezida atore nye ndumva nabaye motivated cyane kandi baragize n'imbaraga nye ndumva nabaye nk'umuntu mushyashya kandi it was my first time kumubona so ndi umunyeshuri hano muri SS ndishimiye cyane kuba natoye inshuro yanjye ya mbere so ijwi ryanjye natanze nishimiye kuba nayitanze kandi nizeye ko uwo nayihaye azangeza ku iterambere nifuza nishimye cyane kuko nasita natoreyeho ariyo perezida Paul Kagame yatoreyeho mu matora y'umukuru w'igihugu yo muri 2017 icyo gihe abasaga miliyoni imwe n'igice nibo bari batoye ku nshuro ya mbere bari biyongereye ku bari baratoye muri 2010 Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali abarwayi abarwaza ndetse n'abandi bakozi bo kwa muganga hirya no hino mu gihugu nabo bishimiye ko batoye umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite bidasabye ko bava aho bari kuko mu bitaro naho hari hashyizwe ibyumba by'itora Tito Dusabirema arakomeza umvaga nyine ubwo bitashoboka umusore w'imyaka 24 witwa Korimana Gaspard amaze amezi atanu ku bitaro bya Masaka kubera ko yavunitse umugongo nyuma yo gukora impanuka yifashisha akagare kugira ngo abashe kugenda ni ku nshuro ya mbere yaratoye mu buzima bwe ariko ngo ntiyumvaga ko yatorera mu bitaro umvaga nyine ubwo bitashoboka nkurikije n'uburwayi uko rye babutananyemera ko nabasha kubyuka ariko nagerageje ndabishobora urumva twasabye ko baduha utugare baradusunika turaza baduha inzira tubasha gutora nishimye kuko ari nabwo bwa mbere nari mbikoze numva rwose nanjye nko kuba umugabo hashize ukwezi n'igice bambanze dorosera arwaye ukuguru birasaba umuntu umufasha kugenda yababajwe n'uko atashoboye kwitabira ibikorwa byo kwiyamamaza ndetse nta cyizere yari afite cyo gutora ariko yashimishijwe n'uko yatoye n'ubwo yari ari mu bitaro izi mbamutima ze azihuje n'uwase Alexandrine we bigaragara ko ari hafi kubyara ariko nabwiye umwana ngo ntiwazigira nyirangamuntu yanjye ukayibereka ukantorera aza gutora ariko aragaruka arambwira ati ntabwo bishoboka gutorera undi muntu rero muganga ndambwira mfite ububabare bukomeye anzanira umuti banyandikira n'undi maze kuwunywa ndaryama numva imisonga y'imitera iragabanutse nambwira umwana njyana gutora arambwira ati ngo tware ku kagare ndambwira hoya tugende ndumva niyumva ugende umfashe no kwamamaza umukandida sinabikoze ariko byarambabaje ariko ibintu binshimishije ni uko ntoye kuba ntoye rero bigakunda numva nishimye numvaga ntafite amahirwe yo gutora uno kuri ino tariki kubera itariki yageze ndi hano mu bitaro gusa nyine icyanshimishije cyane ni uko bahise batubwira yuko hajemo icyumba cy'amatora hano mu bitaro bya Masaka kuri site y'itora iri mu bitaro bya Masaka mu karere ka Kicukiro bitegarijwe ko abagera kuri 800 barimo abakozi b'ibitaro abarwayi abarwaza aribo bari butorere hano ubwo duhari abagera kuri kimwe cya kabiri cyabo bamaze gutora Nzabandora Eric umuganga ku bitaro bya Kiziguro mu karere ka Gatsibo na Mukamwezi Chantal ufite umurwayi muri ibyo bitaro byatoreyemo abagera kuri 270 nabo banyuzwe no kuba bashoboye kwihitiramo abayobozi biba bigoye ko wava ahantu utangira serivisi dutanga serivisi z'ubuzima ukagenda ukaza kugaruka byafata igihe kinini ariko turashimira komisiyo y'amatora yadutekerejeho bakaduhereza site yo gutoreraho kandi n'ibyo bikorwa byo gutanga ubuzima bigakomeza kugenda neza nk'uko bikwiye ari umurwayi ari n'umurwaza twese twatoye kandi twatoye neza twabyishimiye mu bitaro bya Kibagabaga mu karere ka Gasabo byari byitezwe ko abarwayi n'abakozi basaga 300 bahatorera mu bindi bitaro arabia yagezemo byarimo site zitora harimo ibyangarama muri Gatsibo n'ibya Gatunda byo mu karere ka Nyagatare iminota 30 ibanziriza guhagarika gutora abari bategerejwe ko bahatorera bari babirangije
Tito Dusabirema, Televiziyo Rwanda i Kigali. Abahagarariye site z'itora hirya no hino batangaje ko ibikorwa by'amatora byagenze neza. Mugenzi wacu Karikste Kaberuka yageze kuri site ya Kakiro ya kabiri aganira n'uhagarariye iyi site maze amubwira uko igikorwa cy'amatora cyagenze. Turi hano Kakiro nimwe muri site zatoriweho n'abaturage batandukanye batoraga umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite. Tuhageze tuvuye no mu zindi site zitandukanye, ariko twavuga ko ibikorwa byo kubarura amajwi byamaze guhumuza ahantu hatandukanye muri site zitandukanye. Nkahanga haturi nyirizina murabibona inyuma yanjye, bamaze gusoza. Ntekereza ko n'imibare cyangwa bamaze kuyohereza. Ndi kumwe n'umwe mu bari bakuriye iyi site yahanga hakakiru. Reka tumuha ikazi mu makuru ya Televiziyo Rwanda. Byagenze bite, byasojwe sangahe, ku buryo twavuga ko magenga ya ngaya mwanamaze kohereza imibare y'amajwi muri komisiyo y'igihugu y'amatora? Duhereye ku majwi ya Perezida wa Repubulika ku bakandida biyamamaje kuri uwo mwanya, hanyuma twaje gukurikizaho kohora amajwi y'abadepite. Nk'uko mubibona hano inyuma yanjye, amatora rero yagenze neza hano, nta kibazo twahuye nacyo, hari umutekano, hari ubwisanzure, umwuka warumeze neza kuri Kakiro ya mbere. Mwasoje sangahe, mwasoje ryari kubarura amajwi muri rusange, isaha mwasoreje igikorwa cyanyu? Kohora amajwi muri rusange bishojwe mu kanya saa 12 n'igice nibwo dushoje kubarura amajwi. Hanyuma icyo turi gukora natwe ni ukohereza raporo ku rwego rw'akarere kugira ngo nabo babihe urwego rw'ibakuriye. Imibare yagombaga gutorera hangaha y'abaturage yaje yabonetse? Biratangaje, hano kuri site abantu batoye baritabira cyane, ndetse haza n'abandi bari mu kazi b'umutekano, kubera ko twegera inzego z'umutekano hano n'abaganga n'abanyamakuru, nyine birumvikana bitabiriye cyane, ubwitabire bwari bwiza cyane. Studio rero navuga ko mu minota nk'icumi ishize maze kuvugana n'umunyamabanga w'amashingwa y'ibikorwa wa komisiyo y'igihugu y'amatora Bwana Charles Munyaneza, mbwiye ko mu gihugu hose ibikorwa byo kubarura amajwi byamaze guhumuza, ndetse anatwizeza ko mu masaha ari imbere baratangira gutangaza by'agateganyo ibyavuye mu matora. Reka dutegereze koko iyo mibare iraza gushyirwa hanze, natwe RBI turahari kugira ngo abanyarwanda bamenye ibyavuye mu bikorwa bakoze uyu munsi. Yandika Dexter Kaberuka, Televiziyo Rwanda, Umujyi wa Kigali. Arakoze Kaberuka. Reka none muri aka kanya turiho amakuru ajyanye n'iteganyagihe, turebe uko ikirere kizakuba cyifashe muri iri joro ndetse no ku munsi w'ejo. Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye. Ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mutegurirwa na Meteo Rwanda, mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. Kuri tariki ya 15 Nyakanga 2024, ahenshi mu gihugu haranzwe n'izuba ryari ryiganje, nk'uko ifoto yafashwe n'icyogajuru ku masaha yo ku gicamunsi igaragaza ko mu Rwanda ndetse no mu karere muri rusange ibicu byari bike. Ku munsi w'ejo ku itariki ya 16 turateganya ko masaha ya mu gitondo igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya degree Celsius 9 ndetse na degree Celsius 17. Akarere ka Nyabihu niko karere gateganijwe kuzakonja kugereranyije n'utundi turere tw'igihugu, mu gihe mu mujyi wa Kigali mu karere ka Bugesera na Kangoma ariho hateganijwe igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hejuru ugereranyije n'ibindi masaha ya mu gitondo. Nta mvura iteganijwe mu masaha ya mbere ya saa sita. Reka turebe mu turere twose ko bizaba byifashe. Turateganya yuko mu turere twose tw'igihugu hazarangwa n'ibicu bizaba byiganje mu masaha ya mbere ya saa sita. Ku masaha yo ku gicamunsi turakomeza guteganya izuba ryiganje mu turere dutandukanye tw'igihugu, ariko hari uturere duteganijwemo imvura nke. Utu turere akaba akarere ka Rubavu na Kanyabihu ndetse n'ibitonyanga biteganijwe mu karere ka Musanze. Ibi rero bikaba biterwa ahanini nuko twongeye kugira isangano ry'umuyaga. Ku munsi w'ejo rero kandi ku masaha yo ku gicamunsi turateganya ko igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degree Celsius 31 mu karere ka Nyagatare, igihe ahandi mu gihugu hateganijwe igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya degree Celsius 23 ndetse na degree Celsius 29.
Umuyaga uteganijwe n'umuyaga uringani uzawufite umuvuduko uri hagati ya metero 3 ndetse n'5 ku isogonda. Umuyaga rero wejo uzaturuka ahanini mu burengerazuba ndetse uhure no mu burasirazuba bihurire mu bice by'amajyaruguru y'igihugu, no kuvuga mu karere ka Musanze, Akanyabihu ndetse na Karubavu. Akaba ari niyo mpamvu irisangano ry'umuyaga rituma duteganya ko muri utu turere hazaboneka imvura, ariko imvura izaba hari imvura nke. Reka tubabwire ikirere giteganijwe mu yindi minsi iri imbere, duhere ku munsi w'ejo, no kuvuga iminsi 5 iri imbere. Turakomeza guteganya yuko tuzakomeza kugira ibicu bizagenda byiyongera bitewe n'uko twongeye kugira isangano ry'umuyaga mu Rwanda ndetse no mu karere muri rusange. Gusa nta mvura turimo guteganya muri iyi minsi mu bice byinshi by'igihugu. Dusoze tubabwira yuko ejo izuba rizarasa saa 12:02 saa mu gitondo, rirenge saa 12:10 z'umugoroba. Murakoze gukurikira iteganyagihe. Tubarakira iryo ku munsi w'ejo, tunabifuriza kugira ijoro ryiza. Tugeze ku musozo w'iyi gahunda y'amakuru, tubashimira cyane kwa mwayakurikiye. Ariko reka tubibutse ko mu kanya ku isaha y'isayine Komisiyo y'Igihugu y'Amatora itangaza iby'ibanze byavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika. Tukaba tubarekeye kuguma hafi ya televiziyo ndetse n'ibitangazamakuru bya RBA, aho muza gukurikira live icyo gikorwa cyo gutangaza iby'ibanze byavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika ku isaha y'isayine hano i Kigali.